Uri umuvandimwe wanjye, reka njye nkubwire. Mu buzima bwawe uzakora ikintu wisige plan B. Reka umugabo wawe ari ubipanga, kuko n'ubundi ntagukunda. Uwabimwinjizamo se akaba ariwe ubikora? Igitekerezo kimwiturukirizemo, aba ariwe kiviramo. Bro, bimeze biteze? Ariko se we! Wongeye gukora kuri ka kaboko. Reka, kano kaboko kameze nabi. Nyabuneke, erega ameze nabi umushiki wawe. Akaboko baragakonyoye neza bakamara. Nanjye wishyura. Izanye ya mikino yawe ubu ngubu. Ese ubu ntabwo uroroherwa ra? Mwana, nta nubwo ushobora kuza ngo unansuhuze neza, paka uhita ufata kuri Ubu ntabwo uroroherwa. Noroherwa se byahe? Turakanda, ariko erega wagira ngo akaboko bagejeje imbere neza neza. Ntacyo, ihangane, ihangane. Nta nubwo nyine nanjye mbikoze mbishaka. Ihangane, Fabi. Uretse urabona hari umutima mubi, kandi nyine jya ureka ibyo bintu Dore by'imikino. mwana, urongeye uragira ngo wongere ukorewe. None se kubona nta kintu muri kumbwira, ikibazo nyine muri kugihanduringa gute? Mwese rero reka mbabwire, kuko uwabyara ni umwe. Reba nawe, nibyo nari ndi kubwira Mukantambara. Reba ejo bundi ibintu mwari mukoze, mwari mugiye kwica uriya muntu mumuniga ngo kubita kubita ingegera. Niyo gipfa, ubu si yapfa, niba byararangiye. Ariko ubwo noneho umurambo muri iyi nzu. Ngewe Ariko uzi mwana, ikintu, brother? Ninde wari watubonye? Umva brother, ngewe uzi ikintu Ngewe nari brother, gutekereza? ndakwemera, nta nubwo Nari maze ndimo kugira ndavuga ibintu ngo byisigamo. nkamuca kano karimi kahangaha Aho ku buryo atazajya avuga. Oya, ngaho nawe ntabwo ngushyigikiye. Ngaho. Muca akarima kiriho se, ubwo se nawe ibitekerezo se byawe nawe ubundi reka bigeze. mbabwire. None se bazavuga? Ajya avuga mu rukiko ananirwe kuvuga. None se abaganga babereye iki? Ntabwo bazareba ururimi iki kibazo rwagize? Mbwire brother, mu buzima bwanjye ibi bintu ntabwo nigeze nifuza kubyivangamo amaraso. Turamwica rero, nta Ariko n'ibindi. mbabarira, reka Mukantambara n'umugabo we, ibyo by'ururimi abica ku giti cye, ureke kubyiva. Narakwiyamye ku muvandimwe wanjye, uzabishyiremo umugabo wawe. Mami, si. Ariko musaza wanjye ntabwo Tega agomba amatwi. kujya muri iyi mikino. Tega amatwi, Yadufasha humvikane. ibindi. Humvikane, ikintu tugomba gukora, ngiye naratunguwe mbonye uriya mugore yarasanzwe agenda aho ngaho ubundi. Yagenze hano, uyu nguyu yaramunzanira ngo ni umwavoka. None se wamuhaye karibu muri uyu muryango? Dore nguyu, dore nguyu ni mushiki wawe. Kofa. Niwe wamuzanye, aravuga ngo bariganye. Kofa. None- Kubingerekaho. No kukugereka. Erega narabibonye wivunika, bofa ajya kukaniga akitambika. Akitambika. Okay, sawa, Akitambika. Narabibonaga, buriya nuko wabonye ntiyemera. None umva ikindi. Umva indi- Yarambwiye ati umuriyo muri ngewe abavandimwe. ni umuntu neza wanjye twariganye, nuko wenda ntazi iwawe, ariko yaduvomyemo icyo bise amakuru ngo yarunga umucamanza. Hanyuma se ngo ko ni muheruka akiri umukobwa, njye nari nzi ko yabanye na kamarade, ariko ubu ngiye yaba inshuti yanjye akangira Mutuze, gutya. Mutuze rero, mutuze. Njye uriya mugore nkimubona narumiwe, nakubiswe n'inkuba, naramurebye numva ndatunguwe. Gusa nawe. Njyewe inshuro zose najyaga kureba cya kigoryi, Yewe, wasangaga ariyo. namusangagayo, ngasanga na kamarade. Yewe data we. Buriya nari njye no kumukubitirayo. Ni ukuri kw'Imana. Amaze kubona umugore umeze nkawe uba gute muri aka karuri? Ngiye kubona, ariko amaso burya ashirika isoni, mba mubonyemo hano ndani. Yego disi. Ntufu numva murambwiye ngo niwe avoka mwawe, niwe mwabuze undi avoka. Ahora ni iki? Ko mfite ikibazo gikomeye cyane, mwari mwabuze undi muntu ugomba kuba avoka kweri wa bofu? Rero tudatinze, mama Isimbi, twumvikane, uriya mugore w'umugambanyi agomba gupfa burundu, burundu, burundu. Usibye n'uriya mugore gusa, dufite babiri na mama Iribagiza ubu ubwe, urumva niwe tugomba kubanziriza, ahubwo tukamwica. Bakunzi ba filimi Nsamusara, se biraza kuba byagenda gute ko tumaze kubona ko Nyiranambara ndetse na Fabiola n'uyu mugabo ngo ni Bofre bamaze kuba basinya kuba bakica uriya mugore mama Iribagiza? Se biraza kuba byabakundira? Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe, bigiye kuranga filimi yacu Nzira y'Umusaraba, episode igiye kuba yakurikira. Nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bigiye kuba biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Tumaze kuba twakibonera Fabiola ndetse n'uyu mugore Nyiranambara barimo bajya inama y'uburyo bagomba kuba bakicamo uriya mugore wa kamarade ndetse n'uriya mama Iribagiza, ariko tumaze kubona ko Fabiola adashyigikiwe uwo mugambi, kubera ko Bofre na Nyiranambara bari bari kuvuga ati tugomba kuba twakica uriya mugore tukamuca ururimi kugira ngo atazongera kuba yavuga. Mumaze kubona ko Fabiola we amaze kuba yabihakana, ndetse na Bofre Nyiranambara yarazanye igitekerezo kitari cyiza. cyo kuba baca uriya mugore wa kamarade ururimi, ariko mubonye ko Fabiola abashe kuba yabihakana. Batangiye kuba bakitana ba mwana. Fabiola avuga ati: "Mugomba kuba mwareka uriya mugore wa kamarade, ahubwo tukazamushakira umwicanyi umwica, akajya kuba yajya kumwicira mu ishyamba, apana hano mwa runo rugo." Mumaze kuba mwabibona neza ko na bofure nawe ariko avuga. Rero Fabiola we afite umujinya, ati: "Njyewe uriya mugore ntabwo azabasha kuba yacika, ibyo yankoreye ntabwo ari ibintu byiza cyane." Urumva ko rero Fabiola ndetse na Nyiranambara na Bofure ibyo bidakomeje kuba byagenda neza. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona ijambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu baba babashije kuba bagenda badukurikira. Ntabwo ari ibyo gusa byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, episode igiye kuba yakurikiraho, kubera ko twamaze kuba twabona neza ko Iribagiza nawe ibyo bitameze neza, ndetse n'uriya mugabo we Cyusa, kubera ko twamaze kubona ko Cyusa atangiye kuba yazana indaya hano mwa runo rugo, atangiye kuba yaca inyuma Iribagiza. Kandi twebwe twarabibonye ko Iribagiza yamaze kuba yahumuka, nubwo agumye yicaye hariya mu iriya ntebe yambaye rinete, aracyagira ibyo ari kuneka, aracyaneka Cyusa ngo arebe Cyusa ngo ni muntu ki, Cyusa ni umugabo ki. Rero Iribagiza yanze kuba yakiyerekana ko yakize, mwamaze kuba mwabibona neza. Abantu rero bakurikirana ino filimi Inzira y'Umusaraba, mwamaze kubona ko Iribagiza yamaze kuba yahumuka. Imana yakoze ibitangaza, ihindura ibintu, imwereka Cyusa uwo ari we. Rero niyo mpamvu mwamaze kuba mwabona neza ko Iribagiza yagumye yicaye hariya mu iriya ntebe, ndetse mwamaze kubona ko yamaze no kuba yahamagarwa, bakamubwira ko wa mwana Burino ahantu yabaga bamwirukanye, wa mwana uvukana nawe kuri mama we. Urumva rero ko Iribagiza yabashije kuba yahangayika cyane. Rero yabashije kuba yabwira inkuru Siliva, avuga ati: "Umwana bavukana yabuze ahaba, ari ahantu ku muhanda, kubera ko ngo ahantu yabaga bamwirukanye." Sylvie yabashije kuba yatungurwa cyane no kumenya ko Iribagiza afite undi muvandimwe batari bazi. Rero Sylvie yabashije kuba yahangayika cyane, atangira kuba yavuga ati: "Uwo mwana mama yamubyaranye nande?" Rero Iribagiza yabashije kuba yasobanurira Sylvie, aramubwira ati: "Uwo mwana mama yamubyaranye na Rugema, niyo mpamvu rero ngomba kuba namwitaho, kandi mama yabashije kuba yamwanga." Urumva rero ko Iribagiza agiye kuba yakora igikorwa gikomeye cyane cyo kuba yajya kuba yafata umwe mwana w'umuvandimwe we, akaza nawe bakabasha kuba babana hano mwa runo rugo kwa Cyusa, nubwo hano mwa runo rugo Cyusa we akomeje kuba yakora ibintu bitari byiza, ibintu bitari kubasha kuba byashimisha Iribagiza habe na gato, ndetse n'abandi bantu babasha kuba bakurikirana filimi Inzira y'Umusaraba. Rero ni byinshi cyane bikomeje kugenda biranga ino filimi. Burya nimba wizera ko Imana ikora ibitangaza, igahindura ibintu, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko twamaze kubona ibitangaza yabashije kuba yakorera Iribagiza, akabasha kuba yabona umuti, akabasha kuba yawushyira mu maso, akabasha kuba yakira, ariko akaba acyicaye hano muri ino ntebe, akaba kimeze nk'aho ari impumyi, kugira ngo abashe kuba yakiga uriya mwana w'umuhungu Cyusa ukomeje kuba yakora ibintu bitari byiza cyane, kubera ko mwamaze kubona neza ko Cyusa yazana indaya hano mwa runo rugo. Urumva ko atari ibintu biri kubasha kuba byashimisha abakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba habe na gato. Uburyo Cyusa arimo yitwara hano muri ino filimi ni ibintu bitari kubasha kuba byashimisha abakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba. Se nawe Cyusa utangiye kubona ko ibintu ari gukora ko atari ibintu byiza cyane? Nimba utangiye kubona Cyusa ibikorwa ari gukora ko atari byiza, jya hasi muri comment uvuga ati: "Cyusa nakwanze, emera guhinduka, wongere ugarukire umugore wawe Iribagiza, mwongere gukundana nk'uko mwakundanaga mbere y'uko mwamaze kuba mwabona neza ko urugamba Cyusa yarwanye kugira ngo abashe kuba yakegukana uriya mwana w'umukobwa Iribagiza ni urugamba rurerure, ni urugamba rukomeye cyane, ariko ibintu atangiye kuba yamukorera ntabwo ari ibintu byiza bitangiye kuba byagaragara hano muri ino filimi." Se ino filimi wowe iri kugusigira ayahe masomo, wowe ubasha kuba wayikurikira umunsi ku munsi, yuko turi kugenda tubonamo ibintu byinshi kandi biri kugenda bitunguranamo hano muri ino filimi, kubera ko twamaze kuba twabona neza ko Isimbi nawe ahantu ari mu buzima butamworoheye? Mwamaze kubona ko yamaze kuba yabura umwana we. Rero Isimbi arahangayitse, atangiye kuba. kuba yakicuza icyatumye aza hariya mu cyaro. Atangiye kuba yavuga ati: "Njyewe icyampa nkabona umwana wanjye, nkahita nisubirira mu rugo, nkajya gutanga umwana w'abandi, kubera ko twamaze kubona ko uriya mwana ni uwa Cyusa ndetse na Isimbi." Rero Isimbi we atangiye kuba yavuga amagambo ateye agahinda, ateye n'ubwo, avuga ati: "Njyewe icyansubiza amahirwe nkabona umwana wanjye, yuko twamaze kubona ko ruriya rugabo rw'ahantu aba ruvuga ko rufite umwana we, rwamaze kuba rwamusaba ibintu bikomeye cyane." Isimbi rero bamaze kuba bamusaba kuba yaryamana na ruriya rugabo rwamutwariye umwana kugira ngo abashe kuba yasubirana umwana we. Mwamaze kuba mwabona neza ko uriya mukobwa rero ubana na Isimbi mu cyaro yamaze kuba yamugira inama ati: "Uraza kwemera ibyo bintu, kuryamana na ruriya rugabo ubizi neza ko rwagutwariye umwana? Urakeka ko araza kuba yamuguha cyangwa ari kugukinisha? Waba ufite amakuru neza ko yaba ari we ufite uwo mwana?" Urumva rero ko Isimbi atangiye kuba yajya mu gihirahiro, atangiye kuba yakibaza byinshi cyane ku muntu waba waramutwariye umwana, kubera ko uriya mukobwa amaze kuba yamubwira ati: "Ntiwizere uriya mugabo, kubera ko atari umugabo mwiza, nanjye kuba namutinya." Nanjye Isimbi ngo: "Nuramuka uvuye hano mwa kino cyaro, nanjye ntabwo ndaza kuba nahasigara, yuko maze kumenya ko umugabo tubana atari umuntu mwiza cyane." Rero urumva ko filimi yacu Inzira y'Umusaraba ikomeje kuba yaryoha cyane. Nimba tubashije kuba twajyana kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe.